Hello, hello, TNB family. Mutamuriye hagiye hatandukanye nizere ko meze neza cyane nagiye meze neza ndashimira Imana. Hanyuma uno munsi turi hagati mu cyumweru nizere ko icyumweru wagitangiye neza kandi ndakwifuriza kuzana gisoza amahoro. Ndetse nibihe bizakurikira like uno mwaka ugiye kurangira. Ese mama uri kubibona ko 2024 irimo irarangira like nkaho ari ejo bundi twayitangiye. None ya mwaka 12 bigiye kugera gusa nyine ni uno mwaka ugemba mbona warihuse warihuse sinzi wowe ukuntu byakugendekeye ariko ngiye mbona uno mwaka waragurutse nta nubwo wihuse gusa. Gusa nyine ikintu narindi kukubwira nuko nkwifuriza ubuzima bwiza. Nyuma ya 2024 ndakwifuriza yuko ibintu bizakomeza kugenda neza kandi nimba hari ikintu runaka kiri kukubaho cyangwa se nimba hari ibihe bitoroshye uri kunyuramo wihangane urebe ikintu wakora kuri iyo situation yawe nimba bishoboka hanyuma nimba nta kintu hanyuma nimba nta action cyangwa nimba ubona nta kintu mu by'ukuri wahindura kuri iyo situation urimo ubihereze igihe uko igihe kizagenda kiza ewana kabisa bizagenda bigabanuka hanyuma habaho inshuti za fake cyangwa se abantu bigira inshuti nyine zawe like ni nka kwa kundi ushobora kuvuga ngo uriya ntago ari inshuti yanjye wenda ni umuntu tuziranye nyine hari abantu bapretendinga kuba baba inshuti zawe kandi mu by'ukuri atari inshuti zawe aba bantu akenshi baba birebaho ari abantu bamanipira cyangwa se bagukoresha mu buryo bwo kugira ngo babigiremo inyungu reka tubivuge gutyo kandi ntibabe ari abanyakuri imbere yawe sibyo iteka baba ari abantu bitaye ku byo wabakorera cyangwa se ku byo wabasavinga ku byo wabafasha ariko ntibite ku mwanya wawe ntibite ku buzima bwawe ntibite kuko umerewe mbese nyine bagahora birebaho birebaho izi ngizi ntago mu by'ukuri ari inshuti nyanshuti nta nubwo ari wa muntu ushaka kuba ari mu buzima bwawe ngo uvuge ngo hey ngo I have a friend ngo cyangwa ngo mfite inshuti ni umuntu umeze sugo nk'iki nka parasite reka tubivuge gutyo cyangwa nk'indyarya nyine like mu buzima bwawe ushaka kuba uri kwibaza uti ese mu buzima bwanjye mfitemo inshuti za fake cyangwa se mfitemo abantu bigira nk'ari inshuti zanjye kandi mu by'ukuri atari inshuti zanjye nimba ibyo niri kubyibazaho ewa ni no video uraza kuza kuyirangiza wamenye nimba uwo muntu mu by'ukuri ari inshuti yawe ya nyayo cyangwa se nimba ari inshuti yigira inshuti cyangwa pretending kuba yaba inshuti yawe tugiye kureba ibimenyetso ushaka kureba ku muntu cyangwa se ibimenyetso ushaka gusangana umuntu wita inshuti yawe hanyuma ukavuga uti ewana this is not my friend. Ikaze nanone nimba ari ubwa mbere ugeze hano ngiye ndi bambayisa Aime Raissa hano ni kuri Today na bambayisa dukora amavideo menshi agiye atandukanye y'ibintu bigiye bitandukanye ariko nimbabwira ngo ejo bintu byambayeho nshuti zanjye ejo simbizi bamwe mushaka kuba mwari mwana wonye notification kuko views zimwe zari zamaze kugeraho already ariko ejo nakoze video urikumva niharahaye mana yanjye ndayirikodinga nyeditinga neza ndi kugerageza kwihuta kugira ngo kwa kabiri nyine bitagera nta proteins nayishyizeho nijoro si usanga ahera byari saa tatu na kamonsenke sibyo ubwo nyine abantu mwe mwaje n'igihe mushobora kuba mwabonye na notification gusa hey bayikuyeho kubera iki ko nari kubabwira ama app nindi kwabwa kuna downloading utuntu n'utundi mana yanjye na recording the screen bega ibintu ndagiye kora mbona hari ukuntu nyine iyo maze kwaplodinga ngiye video kuko iyo ndi kweditinga hari igihe ntajya nsubira inyuma nyine ngo njye kureba ukuntu byageze nyine ngerageza kubikora cyane cyane iyo ndi kwihuta ngerageza kubikora mu buryo nyine numva buri perfect kabisa ibyo nshyiramo nkabishyiramo nibyo nkuramo nkabikuramo rero hari igihe iyo maze kwaplodinga video mvuga ngo reka ndebe ukuntu bigaragara kuri YouTube nagiye gukora kuri link ngiye kubona mbona video bayikuyeho nshuti zanjye mana yanjye noneho bwari bwije and I was like nikuno nyine abantu baba baruza nikuno bigenda nyine ariko nibisanzwe nk'ibindi bintu byose nk'uko ushaka gukora ikintu nyine ugafeyilinga gusa njya ku kavideo kambabaje kari karimo informasiyo nyinshi cyane zari kubagirira akamaro ariko ubu ngubu do
kintu na kimwe navuga ku bintu ne nabwiye kandi sha byari by'ubwenge nuko nkuko rero byagenze ku bantu muri kwibaza tse kwejo twabonye notification tukajya gukanda kuri video tukabona biranze sha nuko nkuko byangendekeye niyo mpamvu rero bibaye ngombwa yuko mita ndi codinga n'undi video ni cyane bitok nari buzakurikizeho ugongo niyo ngiye guhita nkora vava kugira ngo nze kuza kuyaploading no munsi kwa gatatu nyine dukomeze tube ubuzima bwacu nyine like you know iyo ni update nyine kuri cyane ikintu byaraye bigenze nijoro hanyuma reka twivugire kuri abantu bigira inshuti kandi by'ukuri atari inshuti zacu hari umuntu ubu gossipinga nyine like umuntu ugira amagambo kabisa sibyo nimba ufite umuntu buzima bwawe wita inshuti ariko ukaba ujya wumva nyine hari nk'abantu ku ruhande ari kukubwira ngo hey ngo you know what guno muntu ngo yatubwiye bino kuri yowe ukumva nyine ni ibintu by'ubujajwa reka tuvuge gutyo kuko inshuti yawe ushaka kuyivuga ushaka kwiganiraho n'abandi bantu we tukabwira uti se hahise se murabizi ukuntu wenda ejo bundi byagenze gutya na gutya nyine like uri kubabwira ibintu biri positive cyangwa se life updates wenda ze nago kuba yawe kuvuganaho n'abandi bantu wahita uvuga ngo eh ngubwo ngubwo nimba mvuganaho n'abandi bantu ngubwo ngubwo ntagari inshuti yanjye ahubwo ni ibica bari kukuvugaho ni iki nyina kuvugaho like you know hari nigiye noneho umuntu uvuga ngo ni inshuti yawe ukamubwira nk'amabanga yawe koza yakumva ukumva uri kuyumva ahandi hantu ewansha uwo muntu ntagabanye inshuti yawe kuko ubundi inshuti yawe abari wa muntu nimba kuvuze arimo arakuvuga neza ukumva ahubwo yanakumva hari abantu bari kukuvuga nabi akakuburanira akakubera nyine akakubera ahantu utari sibyo ariko se nimba umuntu agenda akakuvuga nabi akavuga ibintu nyine like sometimes akanakubeshyera noneho akagenda avuga imperfections zawe kuko hari igihe umuntu ashaka kuraburiza nyine ari kumwe n'inshuti ze ariko ntabwo ari ngombwa nyine ngo umuntu mwari muri kumwe ngo agenda avuga ngo ye keka bari ibintu byiza ariko ibintu bibi kugenda ubisakaza ku muntu bari ukumusebya cyangwa se kumushyira hanze amabanga yawe yose barayazi umuntu rwose ntabwo ari inshuti yawe pe icyo ntabwo ari ikimenyetso cy'umuntu w'inshuti ya nyayo noneho ugize gutya wenda ugiranye n'ikibazo nk'abantu biba mwamuziranye cyangwa mutaziranye ariko uri kumwe n'iyo nshuti yawe none ukabona igiye kuri side yabo we ukabona nyine niba ari abantu bari nko kukubwira cyangwa se nk'abantu muri nko kuburana reka tuvuge gutyo ukabona ahise ajya kuri side yabo nyine reka nta kintu mu by'ukuri agufashije muri iyo situation ameze nk'umuntu uri kukubona urohama nyine akakwihorera umva uwo muntu ntabwo aba ari inshuti yawe kuko ubundi inshuti ya nyayo uri kumva niyo waba uri kuraburiza muri public ntabwo nawe yajya ku bantu b'aba strangers cyangwa se ngo ajye kuri side nyine y'abantu bari kukwataga reka ahubwo inshuti ya nyayo yakurwanirira niyo yaba iri kubibona kuri mu mafuti cyangwa niyo yaba uri kubibona yuko ewana rwose waraburije hanyuma mwagera ku ruhande akakubwira ati you know what hari ahantu rwose wakotoye waraburije n'iki n'iki ariko nyine nagombaga kukurwanaho cyangwa se kugira ngo ufashe abo bantu bari kwataka inshuti yawe cyangwa se aho kugira ngo iyo nshuti cyangwa uwo muntu wigira inshuti yawe afashe abo bantu bari kukwataka at least wenda yareba n'uburyo nahagukura akavuga ati ndikubona mu by'ukuri nta n'ahantu nahera mvuga ngo reka nsubize bino ku murongo ahubwo reka ndebe ese hano hantu yahafate kugira ngo kuno kumubulinga cyangwa gukomeza kuba attacked nyine bihagarare nyine agashaka uburyo bwose ariko bwo mu nzira yawe ariko nimba ubona umuntu ewana muba muri kumwe ariko ukaba ubizi ko uramutse uhuye n'ikibazo ashaka kugufatanya nacyo that's not a true friend uwo ntabwo ari inshuti ya nyayo kabisa noneho hari umuntu uba uguhindura gahunda uko yishakiye tuvuge wenda mwapanze nka gahunda yo kujya nk'ahantu reka tuvuge wenda ari nk'umukino runaka muri buze kuza gukina cyangwa se indi gahunda iyo ari yo yose mwapanze kujyamo noneho wanamuhamagara ukumva yaranabyibagiwe ukumva nta n'ubwo yuko ko munafitanye gahunda icyo ngicyo ni ikimenyetso cy'umuntu utaguhereza agaciro mu buzima bwe ni ikimenyetso cy'umuntu ukubwira ibintu ameze nk'umuntu uri kwikinira mbese ameze nk'umuntu uba uri kugukinisha mbese ubwo inshuti yawe ya nyayo
wa mwa mwarapanze gahunda ukayakumva kumva nta nubwo abyibuka cyangwa se ku munota wa nyuma karakubwiye ngo hengo ino ngwati ngo ntago ndi buze kubishobora ngo ntago ndi we making akabisa kuza wano wenda already we wamaze no kuhagera mu byukuri wowe uhereza agaciro gahunda zanyu ariko we ntago abyitayeho kabisa mbese nyine bikageraho noneho bikageraho ukaba wumva warabimenyereye ko nimu uzajya mama ufitanye gahunda uzajya ufite gahunda uzajya ufite akazi ko kwita kuri iyo gahunda mufitanye ukaba ufite akazi ko gukomeza umwibutsa mbese ukabizi neza buri gihe ko iyo mufitanye gahunda ufite imikoro ibiri kwitegura kujya muri iyo gahunda hamwe no kwirwa umwibutsa hey urabyuka ko n'umunsi dufitanye gahunda urabyuka ko turibuze guhurira ahangaha urabyibuka ntuze kubyibagirwa kubera ko ugomba gushyiramo izo mbaraga zose kuko aba yari umuntu uguha agaciro cyangwa se kuvuga ndi kubya shikirete nabyo birangora kuko aba yari umuntu uguhereza agaciro cyangwa se ari wa muntu utifuza ko friendship yanyu irangira cyangwa ko ubushuti bwanyu burangira nago akabaye ashyiramo izo mbaraga zose nawe yakabaye yibwiriza kugira ngo ubone ko aguhereza agaciro ariko nimba buri gihe ari uko nk'uko wabimeze hey umva ubitekerezeho kabisa hanyuma ikindi ubundi inshuti zibereyeho gutumirana like mu birori nyine mukamuri kumwe ibihe byose yaba yishimye akumva mwamuri kumwe kandi yaba nababaye nawe ukumva ko ari inshingano zawe kumuba hafi noneho ugasanga ni wa muntu uhora apanga ibirori ariko ntago ajya kwinkludingamo cyangwa se izindi events izo arizo zose ukaye kubona ukabona nyine amakuru kuri statitu ntabwo akunda umuntu ashaka gukora ikintu nabi noneho akamugangurira ngo ijuru uzaribona kuri statitu cyangwa uzaryumva mu makuru nyine amakuru y'inshuti yawe cyangwa se uwo muntu wita inshuti yawe ugahora uyabona ku mastati nyine nk'uko umuntu uwo ari we wese ashaka kuba yabibona mu by'ukuri nicyo ni ikintu uba ukwiye guhita utekerezaho kuko wowe iyo bigeze igihe wenda cyo gupanga event runaka maybe ko ari no mu bantu ba mbere ushaka guhita utekereza ariko wowe ukabona nta nubwo ajya kwibuka pe gusa ahangaha biratandukanye kuko hari igihe nk'inshuti yawe ishobora kuba iri nko gupanga event runaka ariko kuko mwigeze kubiganiraho akumva ntago uri into that thing cyangwa se akumva ntago ibyo bintu by'ukuri babigushishikaje akavuga ati n'ubundi bambaye isa ndabizi neza kuko twarabiganiriye nimuhamagara ngo tujyane aha hantu ntago ari buze kuza cyangwa nanaza ndamubangamiye reka mwihorere ibyo ngibyo nyine biratandukanye kuko nk'ubu nkanjye inshuti zanjye hari ibintu zishobora kujya gukora ariko zikavuga ziti bambaye isa rwose nta nubwo twakwirirwa twirushya tumuhamagara nimba atari ibintu mwavuganyeho nimba ubona nyine ibintu byose biri kugoingwa ni mu buzima bwe ubibona ku mastati cyangwa ubyumva byarangiye nta kintu na kimwe yakubwiye uwo muntu ntago agufata nk'inshuti ye pe kuko inshuti irakwibuka noneho rero sasa hari umuntu uguhamagara buri gihe ari uko agukeneye wa serivisi noneho yanaguhamagara kuko birashoboka cyane hari igihe ushobora kuba ufite inshuti kuko ubushuti ntabwo ari ngombwa ngo buri munsi mube muvugana ngo buri cyumweru ngo nimumare igihe iki n'iki runaka mutavuganye oya ibyo ntabwo aricyo gisobanura friendship hari n'igihe ushobora kumara igihe utavugana n'umuntu ariko ukaba ubizi neza ko igihe cyose wamukenera yaba hari kandi nawe ukaba ari kubitekereza atari ibintu by'uruhande rumwe sibyo kuko hari nk'abantu mushobora kumara nk'amezi mutavuganye ariko kubera yuko wenda mutari muri field zimwe cyangwa se mutari mu buzima bwenda gusa urukumva hakaba hari abantu muri iyo minsi muri connected kubera ko mufite ubuzima busa muri ako kanya ariko ukaba ubizi neza yuko ewana kuba nkanjye hari abantu nzi b'inshuti zanjye kandi atari ngombwa ngo buri munsi tube tuvugana igihe runaka kikaba cyagera nkavugana ndikamubaze amakuru ye bimeze gute atari ukuvuga ngo ni uko buri gihe muhamagaye ari uko mukeneyeho serivisi ntabwo ari ikibazo ko wakenera serivisi ku nshuti yawe cyangwa se kuba inshuti yawe yagukeneraho serivisi ahubwo nimba mumaze igihe mutavugana ukajya kumva araguhamagaye agukeneraho serivisi ntakubajije amakuru yawe nta kintu na kimwe ashaka kumva ku buzima bwawe arashaka ko umukemurira iyo serivisi nyine ubundi akigendera wayimukemurira akagenda ubutaha akazongera akagaruka ari uko aje kongera kugusaba serivisi uwo muntu nawe ukwiriye kumudakutingaho cyangwa se ukwiriye kumutekerezaho kabiri ukibaza uti se uyu muntu koko ni inshuti yanjye ya nyayo noneho mba tikinga ibindi byose mva uwo
umuntu ntabwo ari inshuti yawe pe akumva ari mu ndebe ni mentos ibintu bimbaye nayishyize ahantu ko yabunze kongera guhita nyirya none imfasheho mana yanjye rekanye hanyuma rero hari abantu batanga amacompliments ariko mu buryo ubona buri negative sibyo ukabona wenda mwahuye n'abantu runaka cyangwa n'inshuti zanyu noneho ukaza wenda usa neza like wabyitayeho nyine wabihaye agaciro noneho ukumva nk'iyo nshuti yawe cyangwa uwo muntu yagize inshuti yawe arakubwiye ngo yo gukomara yanjye ngo ndabona usa neza ngo ntabwo numvaga ko wasa neza ngo bigeze ahangaha like really gukomara yanjye gushanga ntabwo nkizi ko ngo umwenda ngo umeze gutyo ngo wakubera gutyo no way ngo ngo se ngo ubashe kugendera mu nkweto zimeze gutyo gushanga ntabwo nimbizi ko wabasha kugendera mu nkweto gutyo kuki se ataguhereza compliment yuzuye akakubwira ati hey wambaye neza urasa neza bimeze gutya na gutyo bino bintu bishobora no gutuma self esteem yawe igabanuka ubaye ukitijwe n'abantu bahora bameze gutyo cyangwa nimba uwo muntu umwirirwana nyine kenshi cyane kuko ashaka kukumvisha yuko ikintu cyiza kikuriho cyakugwiririye nyine ko atari ikintu kigukwiriye like nyine byakugwiririye uwo munsi ariko mu by'ukuri mu busanzwe ntago udizavinga kugaragara neza nta nubwo kugaragara neza nyine ubwo bita byumvikana umuntu rero ukubwira amen ibyo bintu most of the times n'ibyo haba ari n'ishyari yakugiriye kandi inshuti nyanshuti ntago yakabaye igirira ishyari inshuti yayo sibyumvikana ubwo rero uwo muntu nimba buri gihe compliments ze zihora zimeze gutyo abashaka kwigira nk'aho ari kugusereza kandi deep down aba ari kugushyira hasi ari kukubwira ati you know what nubwo usa gutyo ariko chillinga ntabwo ari ibintu bigukwiriye byakugwiririye nyine nuko nk'uko byagenze n'uyu munsi gusa noneho rero sasa nimba ari wa muntu uhora yivugaho like iyo muhuye akubwira amakuru ye akakubwira ibitari kugenda neza akakubwira nawe ukumva ariko byageraho wowe ugiye kuvuga agahita gukatinga agahita akomeza nyine agashakisha uburyo atari buze kuza kumva ibintu byawe ukabona ntabwo ari interested nyine kuba we yakumva the same thing nk'ibyo we yakubwiye urumva ibyo bintu n'uruhande rumwe ni ibintu biba bimeze nk'ibihengamye nyine tu kandi mu by'ukuri ubushuti nyabushuti cyangwa friendship ya nyayo iba ikeneye kwitana naho uri kumva iba ikeneye ukuri iba ikeneye icyizere iba ikeneye nyine kubana hafi icyo ni cyo friendship imaze cyangwa se nicyo ubushuti bumaze rero nimba umuntu aza akakuruhukiraho gusa ariko wowe ntaguhereza umwanya wo kumuganiriza ewana uwo muntu ukwiye kumutekereza gusa iyi ngiyi ishobora no kuba disorder hari abantu nyine uzabireye mu nshuti zawe hari abantu adashaka kureka umunota umwe muri nko muri groupe y'abantu ntabe yareka umunota umwe ushire muri kuvuga kuri sije itamwincludingamo cyangwa sije idasaba ko bamuvugamo simubizi ibyo bintu ugasanga nyine mba mutangiye kuvuga ikindi kiganiro runaka umva wenda niyo cyakinaryoshye ariko ukajya kumva adumbuyemo nk'akantu kugira ngo mube distracted nyine ahubwo abayobore nyine abavugishe ibintu biri buze gutuma mumuvugaho iyo ngiyo nayo ishobora kuba disorder ariko iyo ije igahura na za sayinsi zose twavuze haruguru bishobora kuba ari umuntu ari uko nyine atakwitayeho ni umuntu wigira inshuti yawe ariko ntabwo ari inshuti yawe ya nyayo noneho rero wowe ubitekerezaho cyangwa se utubwire muri comment nyuma yo kumva bino bintu byose usanze hari umuntu witagira inshuti yawe ariko ukaba usanze utari inshuti yawe izi ngizi ntabwo ari zo sayinsi zonyine ushobora kureberaho kugira ngo umenye ko umuntu atari inshuti yawe ya nyayo gusa nizo ziri main uraza kuza kujajinga iyo friendship yanyu umenye nimba umuclassifyinga mu nshuti zawe za nyazo cyangwa mu nshuti zawe nyine zikubeshye mu bantu wita inshuti zawe actually hari n'igihe atari ngombwa yuko wita umuhamagara ngo umbwire ngo you know what ngo ntabwo mufata nk'inshuti yanjye ngo reka mwihorere muhereze energy nyine nawe aguhereza nimba atita kuri gahunda zanyu nawe ntukazajya uzitaho ntukazajya uzihereza agaciro kuko hari abantu benshi mu buzima bwawe bakwitayeho hari abantu benshi baba banifuza no kuvugana nawe apana nyine guhereza umwanya abantu bagufata for granted sibyo nyine
ugomba kumenya what you deserve, ugomba kumenya ibyo ukwiriye ukaba ari byo wihereza. Hanyuma rero tembito kacu uyu munsi reka tuyisoreza aha ngaha, ubundi ndayo ukuntu editing narakomeze nanareba ukuntu Trump nyuma yo gutsinda biribuze kuza kugenda, kuko mana yanjye ndumva mfite amatsiko yo kumenya ikintu nyine Trump azakora kuko yamaze gutsinda already. Jena shakana wako Kamala atsinda iko nta kundi. Je ubu president uwariwe wese wajya kuko n'ubundi bose ntabwo mbazi akaba yasha guhagarika iriya ntambara. Je rwose nabyishimira pe. Niyo yaba ari uwundi muntu banominye ntanazi ntanazi. Abifitiye ubushobozi kabisa ewana byabimfashije mu bitekerezo byanjye. Gusa Tenvito y'uyu munsi nahangaha tuyisoreje, nizere ko hari ikintu yagufashije. Nimba kandi ubona hari umuntu uyikeneye uze kuza kwimusharinga kugira ngo nawe abashe kujajinga friendship ziri mu buzima bwe, cyangwa se abantu yita inshuti ze mu by'ukuri hari igihe ushobora gusanga ari aba fake friends, sibyo? Hanyuma rero nimba utarakora subscribe kuri Today na Wambayisa uyikore, kandi unakaze no kuri notification button kugira ngo video zose zayo ziza hano kuri Today na Wambayisa uzajye ubasha kuzibona mu buryo bworoshye cyane. Imana ikurinde, bye bye, ciao.